Mureke tubasuhuze abakunzi b'isengesho TV aho muherereye, turizera ko muri amahoro kandi mumeze neza kubera Imana. Nawe niba bitameze neza wihangane, ejo bizagenda neza. Ntabwo ibihe bibi bihoraho, bihora bisimburana. Igitabo cy'umubwiriza nicyo kivuga ngo ikintu cyose kigira igihe cyacyo. Mukuri wenda hari igihe uri guca mu bintu bikomeye, ni igihe cyabyo, ariko turizera ko vuba cyane uraza guca mu bihe byiza, kuko ntabwo buri muntu wese udukurikirana ahangaha yaremewe guca mu bihe bibi. Wihangane rero, icyo usabwa ni kimwe, ni ukubana n'Imana muri byose, kuko Bibiliya iravuga ngo mu bibi no mu byiza tujye duhora dushima, kandi twereke Imana ibitubangamiye n'ibitugoye. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibahereze imbaraga. Munyemerere dusenge. Buri muntu wese aho aherereye mu ntara zitandukanye z'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abari mu mahanga ba diaspora, tuvuge ngo Imana ibahe umugisha. Ariko reka mbasabe inkunga yanyu. Niba utarakora subscribe kuri YouTube channel Isengesho TV, ndagira ngo uyikore, ukande notification kugira ngo ujye uhora ubona amakuru n'ibiganiro byacu. Imana ibahereze umugisha mwinshi kandi Imana ibambika imbaraga, ibakomereza amaboko. Hanyuma ku biganiro byacu haba hariho nimero za telefone. Niba ushaka kujya usengana natwe, ujye utwandikira kuri nimero yacu, dusengane tugirane ibihe byiza, cyangwa ukeneye inama n'ubujyanama n'ibindi byose twafatikanya muri urugendo, iyo nimero ibiriho. Hanyuma twayisubiramo ni 0788 93 0788 Hanyuma iyo uri hanze ntabwo ushyiraho ibyo ngibyo, ukanda akanyenyeri 2 noneho ugahita ukurikizaho 0 ugakomeza, nuko nguko. Hanyuma reka dusenge tubagezeho inkuru twita nziza, kuko tugiye gusoza uyu mwaka wa 2025. Dusigaje ukwezi kumwe imbere, ukwezi kwa 12, kuko ukwezi kwa 11 ko tukugeze mu by'ukuri navuga ko ari hagati. Hanyuma rero mukomeze mugubwe neza. Hanyuma reka dusenge Imana ubundi tubagezeho iyo nkuru nziza. Imana ibahereze umugisha. Uri Imana y'imbaraga, uri Imana y'ubutware, kandi uri Imana ivuga bikaba. Nta yindi Mana iri uretse wowe. Abakwizeye bakizera izina ryawe, wabahaye ubutware n'ubushobozi byo kwitwa abana bawe. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Fasha abantu bose badukurikiranye mu ntara no mu gihugu, abantu bari hanze y'igihugu bose ubashyigikira, abatameze neza ubahe kumera neza, abarwaye Mana ubakize, kuko niwe Mana kandi niwe Mana ikiza. Izina ryawe reka rihabwe icyubahiro. Fasha abantu bose rero, kandi Nyiringabo Imana buri wese abone neza yawe mu izina rya Yesu, amen. Ni umuco wacu dutangira dusenga. Hanyuma tugira siroga ivuga ngo mbere na mbere Imana. Bivuze iki? Bivuze ko Imana ni ya mbere mu buzima bwanjye, ni ya mbere mu buzima bw'ababyizera. Rero kuba wabyutse ukabona biremeye, si uko ari cyo urusha abandi. Kuba watambutse ukabona biremeye, ukajya ku kazi ukabona biremeye, ukagaruka ukabona biremeye, ndakubwiza ukuri, ubwo ni ubuntu bugeretse ku bundi Imana iba yaguhaye. Bivuze iki rero? Ngo tujye tubanza Imana mbere na mbere. Niyo siroga yacu. Nawe reka ngusabe, niba hari ikintu gikomeye Imana yaba yagukoreye, cyangwa ukaba wumva nawe ariko bimeze, byandike muri comment uvuge ngo mbere na mbere Imana, nurangiza uyihereze icyubahiro. Uko urushaho gushyira Imana imbere, niko Imana irushaho kubana nawe, ikakurwanirira intambara nyinshi, izuzi n'izo utazi. Izo ntambara zose Imana iba yiteguye kuzirwana. Hanyuma Imana ibahereza umugisha. Rero inkuru tugiye kubagezaho navuga ngo ni inkuru nziza. Murabizi abantu benshi bakurikirana iyi televiziyo yacu, cyangwa bakurikirana na YouTube channel yacu, cyangwa bakurikirana amakuru kuri platforms zigiye zitandukanye, social medias. Murabizi ko mu Rwanda habaye ikintu bise kugenzura n'isuzuma insengero zitujuje ibisabwa, nyinshi zikaba zarafunzwe. Insengero nyinshi rero zarasuzumwe, zaragenzuwe, zimwe inyinshi zarafunzwe kuko byasanzwe ko zitujuje ibisabwa bigiye bitandukanye, ntari bugarukeho. Hanyuma inkeya zimwe zarasigaye zirimo gukora, n'ubu ziracyakora. Hanyuma rero bimaze igihe kirenga umwaka, ariko kimwe mu byo nababwira nuko mu
by'ukuri uyu mwaka wa 2025 mu kwezi kwa 12 ni inkuru nziza, ndagira ngo uyitege amatwi witonze, aho uherereye, aho uri, uyitege amatwi witonze kugira ngo uyumve neza. Hari abantu bamwe tujya tubwira ibintu bakabyumva nabi, ntibabyumva uko bimeze, tukabasobanurira, rimwe na rimwe abantu ntibabyakire, ariko ibi ngibi byo mu by'ukuri ni amakuru yizewe, niyo mpamvu abantu benshi badukurikirana ahangaha. Ushobora kudukurikirana urusengero rwawe ruri muri izo zafunzwe, mu by'ukuri hari inkuru nziza. Ushobora kudukurikirana wenda urwawe rutarafunzwe, nawe wakwishimira kubona abandi barimo gukora nk'uko abandi bakora. Hanyuma rero izi nsengero zafunzwe ni iz'amadini atandukanye. Mu Rwanda haba icyo bita amadini ndetse n'amatorero, ni ukuvuga hari amatorero akaba n'amadini. Izi nsengero zose zirimo, ni ukuvuga hari insengero za ADPR zifunze, hari insengero z'abakatolika zifunze, hari insengero z'abasilamu zifunze, hari insengero z'abadivantiste b'umunsi wa karindwi nazo zifunze, hari insengero, ni ukuvuga denomination zose mu by'ukuri zifite churches branches zifunze. Ariko mu by'ukuri ntekereza ko abantu benshi bamaze kuzuza ibisabwa. Ni ukuvuga bimwe mu bintu byasabwaga, hari ibyarebaga inyubako, hari ibyarebwaga aho inyubako ziri, hari ibyarebwaga abayobora, ibyo babujuje ni byinshi ntabwo tuzabigarukaho. Ariko icyo nababwira ni uko urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB rufite mu nshingano icyo bise amadini n'amatorero n'indi miryango idaharanira inyungu. Uru rwego rwa RGB nirwo rwafunze izi nsengero mu by'ukuri nyuma y'igenzura rushyiraho amabwiriza, nayo nababwiye ko tuzagarukaho. Ubu rero ikirimo kuba ni iki ku bantu benshi badukurikirana? Ikirimo kuba nuko hamaze gushyirwaho uburyo bwo kongera kugaruka gusura abantu bafite ibyo baba barakoze, kugira ngo nibabona ibyo bakoze byaruzuye neza, mu by'ukuri ko bazafungurirwa. No kuvuga rero iki, reka tubwire abanyamadini n'abanyamatorero ko muri uku kwezi rwose uku nguku turimo baraza kongera bagenzure basure. Bivuze iki rero? Niba wowe nkurikirana neza ufite umupasiteri urusengero rwe rufunze, ashobora kutabona iki kiganiro, kimwoherereze cyangwa umubwire yitegure, kuko vuba cyane rwose uyu munsi turi itariki, dukora ikiganiro ku itariki ngira ngo ni 8, niba guhera ku itariki 10 gukomeza rwose itimu igenzura cyangwa isura izaza kureba bimwe mu bikorwa ahantu bigeze. Bivuze iki? Bivuze ngo wowe udukurikiranye kuri uyu muyoboro wa YouTube channel, bivuze ngo niba ufite branches yawe ifunze cyangwa intuza yawe itarimo gukora neza, ikintu usabwa ni kimwe. Urasabwa kuzuza ibisigaye bitari byamera neza, kugira ngo mu by'ukuri gahunda zose zishobore kuba zagenda neza. Kuko muri iyi minsi mikuru murabizi ko imbere dufite Noheli, dufite bonane, byose biba mu kwezi kwa 12. Ni iminsi mikuru rero. Iyi minsi mikuru birashoboka ko abantu benshi bafite ibyo bakoze bikaba byararangiye nta kibazo, barujuje forms zose zisabwa. Birashoboka ko mu by'ukuri bakingurirwa insengero bakongera bagasenga. Aya makuru tuba twayakuye ahantu rwose hizewe. Rero bivuze iki? Wowe udukurikiranye ufite church ukaba utaruzuza ibintu bisabwa, byuzuze neza, kuko igihe kirageze kugira ngo abantu bongere basenge, baramye, bahimbaza Imana, buzure umwuka, mbese ibintu byongere bigende neza, byongere bimere neza. Imana ibahereza umugisha. Rero niyo makuru twari tubafitiye, kandi ni amakuru meza, ni amakuru y'ingirakamaro. Bagiye kubasura rero
bongere bagenzure barebe ko ibyo mwakoze mwabyujuje. Nyuma yaho ababyujuje of course bazafungurirwa insengero zabo, batarabyuza namwe muzabyuzuze ibintu bishobore kuba byagenda neza. Imana ibahereze umugisha, Imana ibahereze imbaraga, Imana ibakomereze amaboko, Imana ibagurira imbago mu buryo bumwe cyangwa mu bundi